wanje bimeze bite ko umpamagaye nkura mu kazi gitaraganya? Hari ikibazo ufite? Umva bro, ni ikintu numva nshaka kumfasha nk'umusaza. Ngiye gusura umukobwa, si byo? Kandi nta nkweto mfite nziza. Rero ndagira ngo nize kuri ya nkweto yawe iniga inshuti yanjye, nakorwa n'isoni. Ubu se ngo aya nkweto zanjye wazingarure? Ariko uziko nubwo tuvugana ntazingurika biragana. No kuri kwinyota ndagapfusha radio ayiso ya togadi ngiye kabisa kirato cyawe viato ewana tabirudisha kabisa mimi ni kabira ya Rwanda sunaju pose. Okay, aho mbika gafunguse se nuwazi wowe genda ufate inkweto zonyine nizo nkubwiye nta kindi uri bufate nurangiza ubwo amasaha twavuganye uri buzingaruye inkweto zanye nuyarenza uragura inshyashya. Salama sister. So. Ni fresh. Sister ariko ndabona atari ubwa mbere nkubonye ndi kubona arantu munsi kabisa. Nzi se ko mbona wari ubwa mbere nkubonye. Bo twigeze guhura ku kibuga cy'indege ndumva twe twateza indege imwe ngiye nayo ndimo ndajya mu Burayi kuko mfiteyo isoko ricuruza imodoka harya wowe wari wambwiye kujya South Africa ni he? Nyibutsa. Oya ntabwo ari mu South Africa. Nayo ngiye muri Kenya yo muri Aziya ku mugabane wa Amerika. What? Amenye weze vusa gukura abanyarwanda ku mugabane wa Amerika yewe nziranye n'abantu bakomeye ngaho na kibazo ngumbita kanimero kawe nzakuvugisha ari bise mukobwa mwiza nomero yangira henze ariko ku bucuruzi imodoka zananyuguye cyane nta kibazo yishyire sindi cyane no kuri kunyota ubwo nzakuvugisha singize sawa na sawa bye. Uteye neza usa nk'abikesheye gisabo eh mama we amabuno ni nk'ayisugi. Nise mukunzi mwiza ko mbona uri kunda nk'ikindi hazi ukinyuza. Nako urukundo kugicese sikunze ko ngiye nagukunze nka gukundo rutavangi kana kwe ko nzakujyana mu Burayi tisiwe. Kwa kiregamba byirabize. Ubunsi gari rwangana n'icyo kurya wasize ntaki naki hano ukangaburira. Irenda tsana se pati pa bya gutonga. Wacu se narabibuze. Wamvonye mu rugo ngo ufite isoko icuze imodoka mu Burayi. Ufite iki se kuri maringa ringa siti ya franga usurasa ako se mukunzi mwiza uragushavuzwa niki umura rwose nge nta kintu wamburana kitse cyo nafite ahubwo rye sombwiye ko dabor ukunda agafi na shokola ari kunda agafi gatokosheje cyangwa ifi ikawushije urinda mbaze ibyo byose suba iraba babizanye ngiye kubizana aho umura sibyo reka nge nde msoke ngiye ku aho babigurira mbizane aho umura nzira ntabwo yakwica turi kumwe igikorwa kizongereze cyanjye sibyo ngaho zira ndashonje pes patipe na mandazi ndabihambira aho umura ni ihangano na nkunda reka nze mbizane sibyo umura aho ndabanga mufungurire impumyi ikirema igipfamatwi nikiragi mufungurire impumyi ikirema gipfamatwi nikiragi simvuga sindeba singenda kandi muganga arambwiye ngo ninkomeza kuvuga nzapfa naguvuga ubwo sukoze iki ndavuze se foka dozi mudaya ngote tijanye ji what ari kuranyumije akira ugenda wibereho utazabura urubyaro ngo wararoge murakoze imana ibaho umugisha Hey! Ndavuze kandi ndikira genda narebye reka mpumye. Mfungurire impumyi ikirema ikiragi n'igipfamatwi. Beko wambwiye ko ufite umutima wo gufasha. Ikirema. Ndetse tugafasha uno muntu. Ariko nawe ni impuhwe zawe. Ngaha kira kino gihumbi nyine genda umufungurire. Cheri buretse. Ramuno ndiko na harahantu muzi. Buretse gato tubanze turebe neza. Eh. Cyatanu cyose sherabonye yo kurya shana. Mufungurire impumyi. Mufungurire impumyi.
none ndumiwe bisonda ambwiye ngacuruza imodoka mu burayi acuruza imodoka mu burayi burayi bwahe iki gikari gisambo cyananye ibintu n'imweto ahubwo reka nze mpamagara abashinzwe umutekano eh umutekano bisende ndanavuze kibuno mama gu cyane no bure turabona kuri telefone kandi ukane gusa kongeje safa konche kuko yibone anisoni uranishira imweto zanje wanyebye nishira amafaranga y'inzuka na zera nebe ndazitwara urikumva Regis what is the meaning of stress the meaning of stress yes the meaning of stress that is the meaning of stress imbecile Usibye kuri Mayinga Inga City. Uri turi n'igisambo.